Rimana we! Rimana we! Rimana rimana! Rimana rimana! Wimbazo rimana! Tunelo rimana! Rimana we! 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 Mwirutse ajye hanze mana irambwira ngo subira mu nzu ni kanaka waruje kubikora haleluya ndayibwira ni uramutse nkundanishije na mama ukamba icyo guhekamo nari mfite umwana isari yarasize mu nda akiri mutoya haleluya nari maje kumubyara rero ntasume nagiraga nta gikapu nagiraga nari nimereye gutyo nyine amen byari bikaze ku buryo twahaga nk'ibiro bibiri bikabya nk'abantu barindwi buri mwana ubwo ntiyari kirayira mana yacu ni seriye kandi ikora ibiri seriye haleluya nambwira ngo nibande kumubabara ngiye kukwereka ko ndi uwiteka haleluya musaza wanjye rero byabaye ngombwa kwanyanga akazi aricara akambwira ngo dore ko gapfakazi ngo kari pfakaje ngo arapfakaye ngo uzaza kurya ibya mama haleluya amen narangiza nkaja mu nzu nkaririra imana nkayibwira ngo umva uwiteka nyiri ingabo ntabwo ari njye wemeye ko mpfakaje Kigeragezo byinshi kigeragezo cya mbere amajije gukizwa kuko nabanaga na mama mu rugo mfite abana twarasereraga bihagije haleluya amen ni haleluya twarasereraga ku buryo navaga kunywa naza nataha nagera mu rugo haleluya yarangiza akambwira tuma nkubwira nta nzu y'abagore babiri haleluya anya narangiza nkamubwira numva rero kwa sukura hazi nawe uzagenda kwa sko ubu njyewe ndi kwa data nawe uzaje hehe yemwe byari byo cyangwa nago byari byo haleluya haleluya amen twaratukanaga rero ibintu bigakomera bigera igihe aje akundaga mu buyobozi arangije arabati njyewe ikintu nagukorera nuko nagukondeshereza haleluya nanjye nangije namubwira nti ntago nshemera ubukonde cyo ko runguriye burundu nabyemera haleluya abagiriwe neza haleluya imana yangiriye neza igihe cyo gukizwa mbwira imana ndayibwira numva rero njye nari ndimo ngenda ndi kwibaza byaranshanze byaranyobeye mbwira imana ndayibwira ni uramutse nkundanishije na mama ukamba icyo guhekamo nari mfite umwana isari yarasize mu nda akiri mutoya haleluya bivuze ngo isari yarapfuye umwana wanjye afite amezi abiri mu nda haleluya nari maje kumubyara rero ntasume nagiraga nta gikapu nagiraga nari nimereye gutyo nyine amen haleluya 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 noneho rero maje kumubyara uwo mwana kubw'ubutindi n'ubukene ngenda mu nzira mbwira imana ndayibwira ngo uramutse unkundanishije na mama nazagukorera icya kabiri uramutse utanyambitse ubusa ukama nkambara nkabona n'icyo mpemba umwana wanjye nazavuga gukomera kwawe haleluya imana irangije irabinkorera nari ndimo nace hari nimugoroba ngeze mu rugo nsanga mama anyokereje ibirayi vuga ngo nawe banga bazakokereza ibirayi haleluya nsanga yanyokereza ikiye ngasanga yokeza ibigori yasize mu kabo yarangiza akambwira ati mwana wanjye wiriwe ahari yiba gipfiriye iyo haje kuboneka wiriwe haleluya amen imana irangiza iranyambika irayingirira neza irambwira ngo nzagutabara haleluya irambwira ngo nzagusingira mariyaje nzakugirira neza nzaguha umugabo haleluya byari bikaze ku buryo twahaga nk'ibiro bibiri bikabya nk'abantu barindwi buri mwana ubwo ntiyari kirayira buri mwana ikirayi kirayi kirayi noneho ibyo bintu biranshanga maje gukizwa na cya kirayi akabugo kitabonetse tukigira mu buriri tukagira ute tukaryama imana irambwira ngo nzakugaburira uri kuburara bunarika igihe nikigera ntabwo uzongera kuburara vuga bishoboye mbwira mugenzi we ngo irabishoboye haleluya haleluya igihe cyarageze rero haleluya imana neza navudaga ibihe by'iminsi itatu naza kubifunguza nkabifunguza amazi haleluya kubera ko ntacyo kurya cyabaga gihari haleluya naciye mu kosi ry'inzara biratinda birakomera igihe kigeze imana irambwira ngo nkuyeho inzara kuko nshoboye iki vuga ngo izabishobora byose kuko nitwa ndabishoboye haleluya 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 njya nkunda rero isomo ryo muri Luka
umurongo wa karindwi ibice cumi na kimwe. Haleluya. Uyu mugore ngo yasara arimo yitambukira mu mudugudu w'inayini. Haleluya. Amen. Ngo arimo atambuka ngo umugore w'umupfakazi yari yapfushije umwana. Haleluya. Uyu mugore rero yari afite urusoro n'iki n'ururiso. Yari afite umugabo wamutemezaga akavuga ati burashya ari wanjye wamubonyera ati dore nguyu akamutembereza. Byabaye ngombwa ko naseragira ute arapfa. Haleluya. Asigara n'iki ururiso. Vuga ngo ururiso. Gira mugenzi we ngo ururiso. Haleluya, haleluya. Arangiza gusigarana ururiso, urusoro rwari rumaze gupfa. Yesu atambutse mu mudugudu asangana rwa rurisho rwagize ute rwapfuye. Haleluya. Umwarimu ati ntacyo wazanye hano, waje guco uratuvira mu byacu. Abandi bati uri umunyamwaka, urabona ngo umugabo aragiye n'umwana agegena. Haleluya. Mugore nabo baracanira bati niki cyatuma ibyo nakoreye byaby'abandi. Vuga ngo ntago bizaby'abandi ibyo twakoreye. Bwira mugendi wawe ngo no byaby'abandi. Haleluya. Uyu mugore rero njyawe njya mukunda. Uyu mugore yarafite urusoro n'ururiso. Haleluya. Turaza kurebera turebe urusoro n'ururiso umugore yarafite. Uyu mugore yarafite Yesu ni rwa rusoro. Haleluya. Haleluya. Yarafite ndi yarafite Yesu, yarafite urusoro Yesu, yarafite ururisho umugabo. Buriya ururisho rwacu rero ni umugabo. Haleluya. Bwira mugenzi we ngo ururisho ni umugabo. Ongera umubwire ngo urushoro ni Yesu. Haleluya. Yarafite urusoro n'ururisho. Yesu arimo yitambukira arangije abona wa mugore abona ari kurira cyane. Bari kumubwira bati ibyacu ushobora kubirambika ugasubira iwanyu. Haleluya. Arabwira ati nako nibyo nakore byagira uteye nago byajya abandi. Yesu arangije akora kuri cyari kiribi byari bipfuye birongera bigira ute oya bwira mugenzi ngo birazuka. Kubera ko yari afite urusoro n'urusa birongera bigira ute ibyari bipfuye bigira ute. Haleluya. Bwira mugenzi ngo uyu munsi mfashe gufashwa. Mubwira ngo uyu munsi turabya. Uyu munsi tambuka iwawe ibyari bipfuye bigira ute. Haleluya, haleluya. Njyewe rero nari mfite urwo rusoro mu bigaragara. Haleluya. Yesu nari mufite. Haleluya. Ariko nari mfite n'ururiso kuko hari yarambwiye ngo nzakugirira neza, nzaguha umugabo, nzakugaburira. Hari urusoro n'ururiso ruturwora. Haleluya. Amina, haleluya. Gukizwa kwanjye byajemo ibibazo byinshi. Haleluya. Byajemo ibibazo byinshi kuko hari igihe cyageze. Haleluya. Njyewe ndakundana kuko hari yarambwiye ngo nzaguha iki umugabo. Haleluya. Ngiye gukundana Imana irambwira iti havese hagarara aho ngaho. Tireka reka nakundanye uri kureba imyaka ibiri irashize. Nje ntago nareka sheri wanje. Haleluya. Amen. Ariko abatagira amatwi Imana ibagereho ibaha amatwi. Haleluya. Buriya rero nari nyinjizwa ko ntago nari nyinjizwa neza. Haleluya. Kuko iyo manyizizwa neza nari kumva iby'Uwiteka agize ute. Irangije irambwira ngo mureke. Ndavuga ngo ntago namureka. Haleluya. Nabanaga ntamureke. Irambwira ngo ngiye kukwereka ko ndi Imana ishoboye. Haleluya. Nagiye kubona mbona ubuyobozi buraje. Amina. Haleluya. Irambwira butuma rero wabyaye umwana umutamuri we si tugomba kukujyana tukagira ute. Buriya si byari kugenda bityo. Bwira mugenzi wangu uyu munsi wumvire. Haleluya, haleluya. Njye ndimo ndababwira ubuhamya bw'ibyo nanyuzemo. Ndimo ndababwira ubuhamya bw'ukuntu nababaye. Ariko nkongera nkababwira ubuhamya bw'uko Yesu yangiriye. Yangiriye neza Yesu we. Yangiriye neza Yesu we. Imaze Imana, imaze. Imaze Imana tuyana. Yaraturinde Imana. Uyu mwanya yangiriye neza Yesu we. Yangiriye neza Yesu we. Yangiriye neza. Turira Imana. Imana, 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 Imana. Yangiriye neza Yesu. Yangiriye neza Yesu we. Haleluya, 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 haleluya. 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 Yesu yangiriye. Yangiriye. Haleluya. Arangije ndangije
nize namubwira numva rari witeka twumvikane nge ntago byashoboka kuba banjana kumfunga ntabwo ibi bintu byagira ute baranjanye baramfunga nge ve hariya kuri police haleluya majya za mukumfunga mpamari mise byiri haleluya njinjira muri gereza barantutse bakanuka bakavuga bati gendaho natso twabwana nawe wowe wishe umwana ntacho twavugana haleluya majya kubereka ibindimo majya kubabwira gukomera kw'Imana haleluya bampimbize na murokore vuga ngo murokore haleluya bampimbye murokore ndamanuka nja goropoma njeze goropoma na amazi misi ne haleluya najeze muri goropoma bampimbize izina niho nakuri izina baje bamamagara ngo diakoni haleluya haleluya aho uzagera hose hazabaho uwiteka haleluya barambwira baturi diakoni haleluya naje kubona inshuti nizera inshuti nizeraga mu kuruta ibintu byose niyo yaje kungambanira vuga ngo ugira mugenzi ngo inshuti yawe izakugambanira naje kubaza imana nabani niki gituma inshuti zingambanira uwiteka arambwira ngo mbese ntabwo wabonye ibyo bankoreye haleluya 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 yesu arambwira ngo ntaguze ibyo petero yankoreye ntago wabibonye haleluya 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 amen abanyamwuka haleluya amen bararangije rero baramfungura haleluya bamaje kumfungura nahuraga n'umuntu wamfungishije yambwira ngo uraho nkamubwira ngo ntabwo uriho kumbwira ngo uraho haleluya witeka arambwira ngo ugomba kumubabarira mbwira imana ninge ntago nzamubabarira haleluya mana yacu ni seriye kandi kora ibiri seriye haleluya nambwira ngo nibande kumubabara ngiye kukwereka ko ndi uwiteka haleluya aba yari n'inzara irambwira ngo itegure bazaza kukunogora amaso navuga ngo nzakinga neza haleluya ako ntago wakinga yesu atakinze avuga ngo ntago byasa ariko mwibuka ko miturushora niki haleluya amen haleluya haleluya ndangije rero mu gukinga nari nakinze pe nakomeje ntumbaze ngo kunogora amaso yaturutse njye nagiye kwicyura nsanga umuntu ari kuburibwa nje n'icyuma haleluya haleluya mbere imana ijambo rimwe ndabibwira ngo bya bindi nabyemeye haleluya bya bindi ngize uteye nemeye kubabarira arangije nyivuga iryo jambo ariruka mwirutse ageze hanze mana irambwira ngo subira mu nzu ni kanaka waruje kubikora haleluya amen indirimbo yatewe nari narayishishuye irandirimbo bavuga ngo bakubita agatoki kukandi ngo bazakwica bazaruhira ubusa njye narayiririmbaga twarahuraga najya kuyiririmba nkaririmba ngo barari wawe ngo bagiye kukunogora amaso abo bose bazaruhira iki yarangiza akareba si koko narinzi ibanga haleluya uyu munsi umenye ibanga by'ukuri haleluya mina haleluya byarakomejwe mu gukizwa kwanjye imana irambwira iti nzabana nawe icyo kigeragezo nacyo kiyavuye hazi cya musaza wanjye haleluya bwira mugenzi wawe ngo icya musaza wawe ongera umubwire ngo nacyo kiraza kigahanda haleluya haleluya abanyamwuka haleluya musaza wanjye rero byabaye ngombwa kwanyanga akajya aricara akambwira ngo dore ako gapfakazi ngo karipfakaje ngo arapfakaye ngo uzaza kurya ibya mama haleluya amen narangiza nkaja mu nzu nkaririra imana nkayibwira ngo mvu uwiteka nyiringabo ntabwo ari njye wemeye ko mpfakara ni wowe ubwawe wavuze ngo wajyanye umugabo wanjye kugira ngo ngukorere na biriya nabyo uri kubireba haleluya yarangiza ikambwira ngo uyu munsi niba kwita umupfakazi ejo nzakugirira neza uzaba witwa madamu kanaka haleluya ubu njye nitwa madamu kanaka ntabwo nkiri umupfakazi ahari umupfakazi byarahinduka vuga ngo muri yesu birahinduka ongera umubwire ngo birahinduka haleluya haleluya amen nigeze kuba twajya guteka yaba atashe ibiryo akaza kubimena haleluya tukarara tutariye kandi twagize ute igihe kiragera naje gusenga agakubita amabuye ku mabati ati nkozi y'ibibi washano we uri gusenga ibiki haleluya igihe cyarageze nsengera muri wese igihe kinini kuko bwari nk'amezi nk'atatu haleluya utazambwira ngo wabuze aho usengera njye nasengeye muri wese haleluya mina haleluya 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 vuga ngo irabishoboye nasengeye muri wese binyibutsa ukuntu baramfunze
dukunze twakeneraga kuja kwihagarika. Haleluya. Mbwira mugenzi wawe ngo kwihagarika. Najya kwagira ngo tujye kwihagarika. Habaga igihe basizeho umupolisi mubi twakomanga tumva n'ibya bikore. Haleluya. Kigiza y'intebe indaya twabaga turi kumwe na zoza zigasoba inkari kamugeraho akabona kuza gukingura. Hakaba n'igihe haje umupolisi mwiza bakunaga kumwita Rukundo twakomanga tubagora tuni ukwihagarika tuti ariko mumenye ko cyagiye twaburaga kwihagarika. Twarasimukaga nka guca kugira ngo inkari girite. Wari wasimuka kugira ngo inkari isubire inyuma. Wari wasengera muri wese kugira ngo isengesho Uwiteka byumve. Nasengeye muri wese ameza arenga tatu. Haleluya. Musumwanurira ndabirambiwe. Mbwira Imana ngo hari ibindambiye. Haleluya. Ndambiwe gusengera muri wese inzu yo gusengera mihari. Haleluya. Icyo gihe abazaga ngo masengere yabirukagaho. Haleluya. Amen. Mana irambwira ngo tuza nzakugirira. Yesu. Nzakugirira. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ha, nubango iwe yahasangaga kikintu cha abatubwo niba banyibye nibunane wanyibye niba ari umwana waneye ubwo niwe wahaneye nabe mbega yumvaga ko ibi byose byataha iki iwanje ariko Yesu arambwira ngo nzakugirira. Najya gutsenga Imana ikambwira ngo muzakundana igihe nikigera muzakundana nina gushingira azabya ku nkwano. Haleluya. Mina haleluya reka mabwize ukuri igihe bazanye inkwano nawe yaje kuziryaho. Haleluya. Uwo munsi yarahari arangiza nawe ajyana inkwano ubu ntago yazihakana kuko yarazirije. Haleluya. Amen. Imana ajya azanyumira mwimura imaje kumwimura imujana kure yari yarambwiye ati nzamujana ahazaje araza kukureba agiye urugendo rw'amasaha n'amasaha. Ariko bawe yamujanye yaje mu rugo agenda urugendo rw'iminota 40 cyangwa se isaha. Haleluya. Mina haleluya. Haleluya. Abafite imbaraga haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ingirira neza idukuraho umusaza wanje gutyo nawe izakugirira. Yesu. Niba ufite umusaza wakubangamiye nawe izakugirira. Yesu. Haleluya. Igihe cyarageze rero kuko uwa mbere yari yaramumbujije ngere kwaho nagereza ndangije njya kwishakira undi. Haleluya. Ngiye gushaka Imana yambwira ngo ni njye uzagushakira. Abakobwa bwira mugenzi wawe ngo ni Yesu uzagushakira. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndangije rero umusore wa mbere yazanye naramurebye mbona tutahuza umurongo. Haleluya. Kuko yari inyweraga kwisindira kandi nge nakinywa kwisamanira byarakundaga kabona bitavamo. Mbwira Imana namubwira ndayibwira ninje uyu nto namwemera. Najuri ya meza ngahe umunani. Haleluya. Najaga gusenga nagera ku manuzi wa mbere yaza kumenura akambwira ngo nta bandi basore igizite ifite. Nanjye nkayibwira nti nanjye nta mugabo ngigivute gikeneye. Haleluya. Amen. Ubwo imaje kumukuraho hari undi mushoferi twikundaniye tumaje gukundana tubana gutyo irangi irabaye turamushoferi nawe sinabyemera ubwo ujuriye inzanira undi munyeshuri. Haleluya. Najya kumva igihe kigeze cyo kuvugana iby'ubukwe nanjye namwe tumva tugomba guca mu murenge ariko nkabanza nkarangiza kaminuza njurira isengesho rivuga ngo haleluya. Ese nawe uzi kujurira uyu munsi? Bwira mugenzi wawe ngo nawe uzi kujurira. Njurira isengesho rivuga ngo ufite abasare barangije yawe ufite n'abaminisitiri yawe n'abahe n'abahehe urabafite n'abahinzi bahinga urabafite ndashaka umusore uri mu mwanya. Haleluya. Nasenga gucengeje mama uzamu umusore ugukorera icyakabira genda bikemera vuga ngo agenda bikemera. Haleluya. Haleluya. Abafite imbaraga. Haleluya. Na yaje kunyita Pawulo. Haleluya. Vuga Pawulo. Umunsi nyita Pawulo yarambwiye ngo nzasiga byose nyirute. Ujya kugenda ugasoma, genda usome muri Luka. Haleluya. Luka gatanu. Haleluya. Umurongo wa mbere ugeze ku wa 11. Haleluya. Ngo nuko Pawulo Simoni na Pawulo bararoba buri kintu na kimwe bagirute. Uwayasaje dahaje byagenze bite? Yesu ajyanze bigenda bite? Haleluya. Barababwira ngo nimusubize bicundura musubize miki? Ngo baramubwira bati mwami twamaze igihe kinini twakesheje ijoro ryose turoba ariko twabuze ikintu na kimwe tugira ute? Ngo Yesu arababwira ngo nimusubiremo ngo maze kubona
abana bati kubera kari yibivuze bwira mugenzi ngo kubera kari uhite kubivuze oya mubwira ngo niba ari wubivuze rya danirira cyamuka mubwira wa mukobwa ngo niba ari yibivuze umugabo ndamubona haleluya anyaru bwira mugenzi ngo ubushamari buravaho Simani waravuga ati niba ari Yesu bivuze reka nongere ndobe haleluya gira mugenda ngo ngiye kuroba yego ongera umubwire ngo ndaroba haleluya haleluya arangize arobye biremera haleluya dari kinanga za kuri ibindi byose rero yarangize kuroba Yesu aramubwira ngo bisigugire ute gira mugenda ngo bisigugire ute haleluya akatuje kureba Simani na Petero ntabagore bari bafite ese ntabana bari bafite ariko ntago babyitaye ahubwo basize byose bagira ute byose bagira ute bakurikira Yesu haleluya amen haleluya amen mana hanguye mana hanguye mana hanguye mana hanguye mana hanguye mana hanguye Hallelujah. Arangize byose arabisigagira ute? Batitaye ku bagore batitaye no kubana ntaso bari bitaye bo basize byose bagira ute. Hallelujah. Kuko ubirenge, Hallelujah. Urebye rukaga tano. Hallelujah. Murongo wa mbere kageza wa 11 ngo basize byose bagira ute. Nangira mbira ngo sika byose ugira ute. Hallelujah. Mina Hallelujah. Imana irangije irambwira ngo itonde nzakugirira neza nagiye gusenga nibaza ngo mana uri ya mushoferi niwe ikanyihorera ikagira ute gayibaza ngo mbese niwe ikanyihorera haleluya mina haleluya amen haleluya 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 amen irambwira ngo nzakugirira neza nzaguha umugabo Ambwira ngo njewe ngo ngiye kuguma umugabo ngo ukunda kumupira ngo ariko ntuzamubongamire vuga ngira bishoboye haleluya amina none abasara twabanaga ngahamagara umwe nkamubwira ngo uyu munsi turakina Real Madrid ariko ntujuremera ko abandi bagucisha mijisho haleluya narinzi sama kipe uwo munsi najye kwiga makipe gakina haleluya Namubwira nti turafana Real Madrid ati toka satani ntago mfanaga makipe haleluya ati nikundira umupira nkaja kuwundi ntimwa turafana Arsenal ati reka mfanaga makipe haleluya basara base ndabazenguruka nabahamagara nkababwira nti turafana reka kumba umusore ari hafi yanje vuga ngo wawe ari hafi yawe haleluya haleluya amen Igihe cyarageze ngenda agenda ku mutayeri ndangije mfata ibitambaro ndagenda mpimbamo umukobwa n'umuhungu haleluya ndagenda nshaka amabombo nurira umusozi wa ndabirambiwe imageze njewe wa mukobwa n'umuhungu mbubakira inzu haleluya maje kuyibubakira nshiramo ya mabombo mbwira Imana ngo ufite urubyaro rwaza kurya ya mabombo ndetse n'ikindi guhuza uyu mugore n'umugabo ntabwo byakunaniye haleluya mina haleluya Nago byagivuze. Imana irambwira ngo nje ngiye kubikora. Nzagaruka mbabwira ukuntu Yesu yampaye umugabo nuko yabikoze. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nzagaruka mbabwira uko Yesu yagize ute. Hari uko Yesu ageza nyuma arabigenza. Hari uko yabihinduye. Uyu munsi nawe uri gusaba bimeze bite. Uyu munsi nawe uri kuyibwira ngo iguhe bimeze bite. Haleluya. Amen haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imanuri mana. Imanuri mana. Yomwanyori mana. Rimana we. Rimana we. Rimana we. Imanuri mana. Kubakabwuri mana. Kubabyayuri mana. Kuri bajari. Kuri dagoni. Kuri nyabinyi. Rimana we. Rimana we.
Rimano Rimana Rimano Rimano